Ninjye mwambo w'inkingi barabizi ndi king ikisi igipindi ku rugamba ndi fiti ninjye ntare y'inkazi ninjye murashi umukogoto mu Rwanda nshakaje ibyuma Biobi avugira abagore. Urandeba ngo ndi umugore singoye ngo ndi kungo yawe ngo igihugu ni cy'abagabo ngo nta mugore ugira ijambo ngo uruvuze umugore ruvuga umuhoro. Urandeba ugaciro kwicinye cyarangura umugabo ngo Imana yakuremye neza ngo abagore ni ibigoryi ngo ndakagorana ibirenge. Uranshurika ukanshurukura ukanshura bufuni na buhoro ukamviraho indi mwukanya ubikukangare ku kantu mwepfo na ruguru si ubugore n'ubugaragu ni urujijo rw'ubujape. Nkubira isoko y'ibyishimo kambere inkomoko y'ubwoba waratunguka nkikanga nkihindira bucece mu nzu koko kweri twarashakanye. Ni ibiki banyarwanda nivugira nk'abandi utumva akanwa kabi ubwo kamiza ishokoro nagira inkuru mbara ngo nimfungire umunwa rwanjye wavuga nasubiza uti umva iyo ngari cyangwa ukandisha akantuze ka mama nkagasangiza n'amapine ya data. Harya ngo umugore si umuntu. Urankandagira sinkome ngo ntahava nkomere kukamvanamo iyo kotsa ukandangiriza iminsi ukampekesha amaboko ukanyereka iyo mwinikaga. Niyo tugeze ku murere nturushye unandeba bitugu bitumva inyuru ujundika amatama nk'inturo ukitumberera mu kirere ahubwo abagabo nimwe mutari abantu. Iyo uteterejwe n'umusonga wica umuganaho ndi ukankina nk'umupira icyuya cyakurenga ukarengera muri dushe utitaye kuwo mwashakanye. Abagabo we ubwiza bwanjye urabwonona ukampindura ingegera warampawe ndi ingenzi ukangenga uko ushaka wamara kumpaha ukampahiraho abandi ukanyita amazina ngo ndi igifuka ngo nsa n'umwavu ngo singira isura ngo sinzi gusasa ngo abagore baragwira ngo nawe ngo wakanyemeda kandi nkabona nyuma warimo uranyitakasha unkenyeza rushorera none urashaka kumpambiriza ngo ntahe ngende nikoreye amaboko mboroga inzira yose ntagira shinge na rugero. Rwose mugabo wanjye wamenye neza yuko nanjye ndi umuntu kandi nkawe twaragijwe isi twese ngo tuyigenge ndetse tubane neza. Uno muvugo ushingiye ku nkuru ya nyayo uburyo ki abagore bamwe na bamwe bafata abagabo babo n'uburyo ki abagabo bafata abagore babo kandi bakabafata nabi ari ibintu bidakwiye. Mu by'ukuri twimakaze umuco w'uburinganire twubake u Rwanda rwacu twifuza umuntu wese yaba umugabo yaba umugore ni ingenzi. Nimba wakunze kino kiganiro nimba wakunze uno muvugo kanda aho hasi kuri subscribe kugira ngo ujye ubone n'ibindi twagushyiriye kuri iyo channel. Ninjye mwambo w'inkingi barabizi ndi king ikisi igipindi ku rugamba ndi fiti ninjye ntare y'inkazi ninjye murashi umukogoto mu Rwanda. Hasta la vista ciao njye nshakaje ibyuma.